Twabishyizeho we. Imana ishimwe, sindimo. Kajya amakuru, kajya kuzunguza. Muganga we Hose. Yatugize. Okay. Mbona arimo kubabona mwebwe. Ahubwo wowe kutatakura. Imana ishimwe. Yesu we, nibwo we. Ariko turatangira tuvuge namwe bajye babagera. Wowe kamera wenyine. Hano hariho izina ryanjye. Hano hakuriho inyuguti. Ariko mwaho ni nabi hano. Habaye. Ariko si ubundi wowe ariko arashaka kuncura. Hano hariho. Arashaka kuncura. Inda nziza iriho amaribo. Hano hariho izina ryanjye. Haramutse habaye. Mwarura nirinde. Ariko yatangiye gupfukama. Umva sha, mvuge cyangwa mvuge. Mwarura nirinde. Haramutse Barura nanjye ndabarya. Umva tuganire rero. Karyoshye agatora. Twatangiye. Nibyo mwatangiyeho, gusa ibyo twabishyira kuri YouTube. Wapisha. Turi gupfa. Ibyo byaba ari bibi by'urugo. Ubwo se urumva ari bibi? Turimo turaburana izina ryanditse mu gitoki wowe. Umva sha, twumvikane neza. Ntabwo nari nzi ko biri muri script, niyo mpamvu nabatutse mwidamu. Mwihangane. Wese tumbi. Ese kuki mwiyongera mwenyine? Shyiraho ibiryo ubu washyizeho. Mushiki wa Rusine hapfa. Ariko nanjye ndashyiraho, nanjye ndabona ntari buhawe. Ushyiraho n'ibyanjye. Shyiraho n'ibya Mushigisha, ushyiraho n'ibyawe. Ntibarucure. Undi ninde? Nanjye ibyanjye. Nubwo mwabaye. Twariye turi abantu batatu. Ariko sha. Ushize narizi. Twariye turi None se batatu. njye bambwiye ngo ari amazina y'abantu bose bari hano. Yes. Good. Bari bashyizeho izina ryanjye ryonyine. Gutyo. Uhite mube kameramani cyangwa se ujye muri televiziyo. Gabanya inda nawe. Reka, umugabo n'urya urumva. Ariko se mureke mbabaze, ubundi kurya bimaze iki? Uri njyewe kuba ibyanjye njyenyine. Kurya bimaze iki? Bifasha igifu kuruhuka. Yeah. Bifasha igifu kuruhuka, ntacyo wari uzi. Niko se igifu ubwo cyaba kigiye kuruhuka cyane, ubwo cyagiye gukora? Tugiye kuruha. Yes, cyaba kigiye kuruhuka cyane rwose. Muruho wacu. We ntacyo wumvamo. Tujya kugira ngo tubeho. Yego, uraje. Tubaho kubera Imana, ntabwo tubaho kubera ibiryo. Urabyangije, ntabwo ari byo bivuze. Njyewe njya kugira ngo mbone imbaraga sha. Oya, ariko nibyo turya kugira tubeho utarese no. Ngewe njya kugira Umuntu ngo arya kugira ngo akore. Nsinzire, nduhuke. Abone imbaraga. Udakora kandi ntakarye. Kuko icyo dukorera ni inda zacu. Mubereyeho kurya. Ibiki ukoze mu bana? Mwese murimo. Mwari muzi yuko kurya bifite akamaro kurusha n'uko mubitekereza? Oya. Oya, ntabwo twari tuzi. Cyane. Nta kamaro bigira kuko twese birangira dupfuye. Ariko mujye muzana n'indyo yuzuye rero. Ngeze. Ariko iyo turiye nayo harimo akantu. Ikibazo ni agacupa gahari. Mwagashyizemo. Indyo yuzuye ni agacupa Nta gahari. gacupa kari aho. Ese ko mbona ugiye kuducura, shyiramo bikeya. Iyahure. Hano hari ibyo byakunyara n'ibya kamariza byose urabirya, mubongeho n'ibindi. Murekere aho rero, ntabwo biri bumuhasi. Kandi ndumva ntari buhake kabisa, ndumva byatangiye. Urahaguruka ujye hanze. Ariko mwana. Banahereza bariya biyongera nibo Hari nari. abandi batajya bajya nabo bari kurya. Oya. Nabo bamenye. Byari guhora mu. Biri gukora. Bizahora. Ntimukaduhamagaye turi kurya, murumva icyo bisa n'igiti. Ibiryo biraryoshye. Biryoshye n'ibisigaye, muze kuzana icyungu tugikarabire. Akusuka ibyo byo murabibona. Iyo telefone. Urabona mubyibushye nkayo rero. Oya, bazane Ariko icyungu ntukaba tugikarabire. umuturage bitaba gutya. Telefone. Mwakire. Mwakire muryeho mwese. Ikintu cyasona. Uyu ni umubiri w'igitoki, ni ukumusangira. Ntabwo uzi ukuntu bagira, ntabwo ndi Garagaza amabuno. Murye ku mubiri w'igitoki. Nanjye numvaga gisona, nagize ngo ni telefone. Murye ku mubiri w'igitoki. Iki ni telefone ra? Murye ku mubiri w'igitoki. Telekomande ya power bank. Nari ngize ngo ni telefone. Ni igiki se cyasona? Ni Samsung. Yego, basunga. Koko se. Samsung. Yego mana yanjye. Oya, bya bimaze. Ese gusa mushaka kuza kureba? Nuko director afata inkongoro na kisi gisorori, arashimira. Ako mwana. Ubundi. Ati: "Nimwakire muryeho mwese, uyu ni umubiri w'igitoki, mujye muwurya." Reka mbabwire, reka mbabwire. Ubwo rero ni njyewe. Umwana ni njyewe, mwitonde ugende gahunda. Oh. Ngaho. Umva mbabwire. Ariko ko batuturukanye ubaye iki? Shaka agatoki kareba. Iyo wacuze abandi bigaragara igisambo kiri aha ngaha. Aha, ese ko mwagiye mujya mwitora? Ngaho tubwire. Agatoki gafite ubushyuhe. Uze gusigira umwana gusa. Nyine. Wowe wahoze. Ngo abana basigira abantu bakuru. Abantu bakuru basigira abana. Uze kumusigira. Ubuse umuntu mukuru muri twebwe ni Reba ukuntu uri yicaye. bugusigire cyangwa Umuntu mukuru reba uburyo yicaye. Iki? Uzane ya termometre dupime imyaka ye. Umubwire ibyo ahari. Reka twumvikane. Abantu bakuru ntibagishaga Uzi kuba ko ushobora gusanga ari njyewe musigiye. Kabaye. Kabaye. Imyaka ingana. Njyewe ntabwo mfite. Banza ne termometre nyine turebe. Magaye umuntu. Kabaye. Yewe icyo nzi Umunyu. sindarenza imyaka 8. Mwana yita. Abantu mwese mwagiye muvuga ngo umwe ngo ni 15. Kanya ndaje mbasigire. Vuga cyane ngenda abantu. Ntugatereye ivi ku biryo. Abantu basigaye. Agiye kujyana igitoki. Oya, ntabwo ari Urukundo mama shenge, ariko ibi bintu biri muri script cyangwa mwabyibagiwe? Oya, ntabwo ari Igitoki kibatera urukundo. Mbega. Nibyo bituma buno koko. Ubundi kugira ngo azagire amabuno yoroshye bamutera kuraje yo kukirya. None se ubwo wororoshye iki? Aragufa. Kuraje Aroroshya igitoki. Simbiza ko. Inyungu ni izanjye ku kibuno cyoroshye. Ako kantu ushaka. Ariko ni izawe. Niyo mpamvu uri kukimuhata neza. Ako kantu ushaka. Dore kunsetsa mu karya. Kiraryoshye ariko ko. Ari kukimuhata. Wewe Mwakwerekanye byanjye. Kabaye. Uyu muhungu afite ubushyuhe ndetse n'uyu rero afite ubundi. Oya. Kabaye. Umva zimya kamera zimwe n'amatara. Mugisha byamunaniye kurya ndisa ariwe nzi ko bakunda. Wowe mpamvu ntabwo uyizi rero. Kabaye. Hano hari umukobwa n'umuhungu bari kumvira n'imwe. Ujya mu bashyira urusenda. Romeo utabaga. Urusenda ni ikintu kimwe. Bashyira urusenda. Ngira ako gasore shaka atabyangiza. Umva, urwo rusenda ruzane rugishyushye. Kabaye. Mpereza hano sha. Mpereza hano rwose.